Yasinda gusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari ivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ndagusabye mbere yuko nkukubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru reka ngusaba ubanze mpe subscribe noneho uze no gukanda ku nzogera iruhande tubashe kujyana gatanu kuri gatanu mbere yuko yenda na kwinjira muri aya makuru niba amaze kubikora reka twihute cyane noneho tubashe twinjire mu fresh nyine mbanze ngukubite ingingo z'ingenzi ziyagize iyi ni Belarus umuyobozi wayo ari we Lukeshanko rwose ubu ngubu mu magambo ye ndetse yagaragaye kuri televiziyo y'igihugu cyabo arimo rwose ubona ko afite ubwoba bwinshi cyane ndetse arimo arasa n'uri gutabariza Putin kugira ngo amufashe nawe mu gihugu cye abashe ahazane nuclear mbese ngo zo bwirinze uyu mugabo yatanze ingero agenda avuga ukuntu ibihugu byose biri mu muryango wa OTAN ukuntu byose bifite imbone bifite bombe za nuclear ndetse kandi bikaba bizungurutse Belarus n'Ubushinwa n'Uburusiya akaba yakomeje avuga ati ntabwo ibingi bari ibintu byo gukomeza kurebera nyakubahwa bosi wanjye Putin ukwiye kurigira ikintu wankorera ukangirira ikigongwe nanjye ukampa kumbunda za nuclear nkazicana na hano mu gihugu ndetse yagiye atondekanya ibihugu afitiye amakuru ndetse yahawe n'ubutasi bwe muri ibyo bihugu ni bimukikije ndetse avuga yuko isaha n'isaha bishobora kuzamukubita nuclear reka noneho tubanze tugaruke twiruka reka tubanze duhikaze abandi badukurikiye bose noneho baze tubashe kubana nabo muri aya makuru ushobora kuherereye muri Afrika ahantu hatandukanye Nigeria Ghana ndetse tutibagiwe na Maroc ndetse na Misri aho hose hari abanyarwanda bagiye kuhiga abandi barahakorera na Ethiopia barahari ndetse na Mozambique Zambia aho hose bariyo Cote d'Ivoire tutibagiwe na Congo Brazzaville yewe aho hose barahari niyo mpamvu mbere yuko tujya mu makuru yacu tubanza guhikaza abanyarwanda kuko baba baragiye batwandikira ari benshi batubwira bati mwa turabakurikirana gatanu kuri gatanu mujye mugerageza natwe muduhe ikaze nizere ko mwamaze no kuhagera ubuge wenda zamutse ngiye Belarus Lukeshanko afite ubwoba bwinshi cyane ubwoba afite nta bundi nubwo kuba yuko atekereza ko uko byagenda kose aragoswe arahera kuri Poland akajya mu bihugu nka za Latvia akajya muri za Estonia ibyo bihugu byose biri mu muryango wa OTAN bimukikije afite amakuru ngo avuga yuko byanze bikunze ibi bihugu bifite bombe za kirimbuzi ndetse byanze bikunze kandi bizicaranye ngo baba niteguye kuba bashobora kuba bahera kuri Belarus bamwataka ngo ndetse n'Uburusiya batabusize ubwo yavugaga ibingibi yasaga n'uri kwereka Putin yuko afite izo mpungenge kugira ngo uko byagenda kose Putin arebe ikintu yamukorera niyenda yamugabanyirizaho kuko iki gihugu cy'Uburusiya abantu bose bakizi muri za bombe kirimbuzi ndetse bakavuga yuko ari cyo kinafite nyinshi cyane rero uyu mugabo nawe kubera ko ari inshuti na Perezida Putin ndetse n'Uburusiya siya bwose unawe bari kuvuga tuko byagenda kose nange mba ndi gutabaza kugira ngo nange bangabanyirizeho mbashe ngirizo nirinda yakomeje avuga ati mfite amakuru atari ivumbi ko Poland rwose bamaze kuziharunda ari nyinshi cyane kandi Poland ntabwo ducana uwaka ibihugu byose byumvikana na Ukraine ntabwo ducana uwaka kandi nibyo byinshi binzungurutse mfite ubwoba ndatitira rimwe na rimwe hari n'igihe ndyama nkarota yuko izi bombe bashobora kuba bazinaze mu gihugu cyacu ati rwose umfashije nanjye wagira izuma niyo zaba eshanu cyangwa enye rwose nkareba icyo nakwirindisha nkarindisha igihugu cyacu kugeza ubu iki gihugu cya Belarus nubwo ari inshuti na n'Uburusiya ntabwo cyo habe na gato nta mbunda ya nuclear cyangwa bombe ya nuclear iki gihugu kigira uretse
kuba kiri nkaho ngaho kibizi kuba kiri aho ngaho perezida wacyo ari inshuti na perezida Putin ariko kandi cyo nka Lukeshanko yumva ko ari bwo budahangarwa abafite kugeza ubu ushobora kwiyumva ko yenda bari inshuti na ntuza na perezida Putin ukibaza yuko nayo hari nyukirya yenda baba baramuhaye ariko kandi mu byukuri nta nyukirya habe na gatoya bigeze bamuha nta niza nafite yewe ahubwo nawe urumva ko arimo gutakambira Putin ngo agirizo yashobora kumuha rero urumva mu gutakamba kwe harimo aho yumvikanaga ari kuvuga ati isaha n'isaha baramuka bankubitiye bombe hano mu gihugu cyanjye kandi bazikubisemo urumva byaba ari bibi cyane ariko mu gihe naba nzifite warampaye iz'ubwirinzi byashobora kumfasha ndetse yakomeje gutunga cyane Latvia ndetse na Estonia na Poland aravuga ati rwose nyakubahwa gerageza ugira ikintu washobora gukora kuko wowe ushobora kuba ukeka yuko ibi bihugu yenda bitashobora kuba hari icyo byakoresha izi nyukiriya bazanye izi bombe za nyukiriya bazanye otani yazanye muri ibi bihugu ukaba washobora gutuza bitewe nuko yenda wowe Putin uzifite ariko jyewe ntabwo ndyama ngo sinzire mba nzi kwa bagabo byanze bikunze abanyaburayi bose iyo abanyaburayi kuva bakwanga nange bahise banjyaniramo rero ntabwo nshobora kuryama ngo ntuze uko byagenda kose mba ndi kwikanga kanga nibaza ntibyanze bikunze nange aho bukera bashobora kunkubitaho bombe za nuclear kandi rwose biranashoboka cyane niyo mpamvu Lukeshanko yavuyeyo agasaba rwose ko bagomba ko Putin agomba kumurebera mu ndererwamo y'impuhwe akaba yamutiza rwose nuclear nawe akabasha kuzitunga akazishira mu gihugu cye ariko ibingibi Putin bitewe n'ukuntu adakunda kuba yenda bihuga bangikanye nabyo ko byaba bifite ko byagira bombe za nuclear ntabwo ashobora kuba yenda ntashobora kuba yaziharuka Lukeshanko niko yenda ushobora kuba wabitekereza nanjye niko nabitekereza nubwo Lukeshanko afite nubwo yatakambye ariko gutakamba ko gushobora gufata ubusa rwose akaba adashobora kuba yazimuha rero kugeza ubu ayo niyo makuru yakomeje kugenda acicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse akomeza agaruka kuri Lukeshanko ndetse bari kumuserereza bavuga bati ubwoba afite na kayabo bamwe bakajya banakomentinga bakomeza bavuga ku Twitter bavuga bati sha nkubwije ukuri yuko uyu mugabo umunsi Putin yapfuye cyangwa se akava ku butegetsi nawe ashobora kuzahita yiyahura cyangwa se akareba ahandi hana kwepera kuko ibintu byose ngo abikora ubona ko yishingikirije kuri Putin ndetse comment zari nyinshi zikomeza zivuga ziti ni ukuvuga ngo Putin ni we umugize buri icyo ashaka cyose agomba gusaba Putin nta kintu na kimwe ashobora gukora ngo atasabye Putin ayo ni amagambo y'abantu benshi bakomeje kujya kuri Twitter bakomeza babujomba umunwa uyu mugabo ndetse hari ijambo rikomeye cyane Lukeshanko yavuze arimo kuvuga kuri perezida wa Poland ndetse ari kuvuga yuko ubukino gihugu cya Poland byanze bikunze bamaze kugeramo amabombe kirimbuzi ya nuclear menshi ngo ubu ngubu ashobora no kuba ajya kungana n'ay'Uburusiya ngo bose abanyamerika barayafashe bayarunda muri Poland ngo mu buryo bwo kugira ngo bakomeze kurinda umutekano w'igihugu cyabo ndetse aravuga ati jyewe buruko bakomeza kurunda amabombe hafi naho ntuye cyangwa hafi n'igihugu cyanjye nanjye nkomeza kugira ubwoba nzi ko byanze bikunze bazazinaga ku butaka bw'igihugu cyanjye kandi zikabasha guhitana benshi ngayo nguko ni umugabo witwa Lukeshanko niwe yagerageje kuvuga aya magambo menshi cyane ndetse agaragaza ko afite ubwoba uwiteka guheza